Njye ndakubaza, uri kumva? Uratinya kuganiriza abantu koko kwe? Urambaza iki? Uburenge nshaka kugukubita ikibuye cyo muri uwo mutwe nkawusatura. Ukunguka iki? Nkunguka iki? Nkahomba iki se ahubwo? Eh? Umuntu araza ngo umucire urubanza, uvuge ibintu byagenze, munyurane n'umuntu ahubwo ukamunereza cyane. Si iyo ndabi yawe se yakuruse? Ibyo nakubwiraga ntabwo wabyumvaga. Ni indabi yawe yakuruse. Niba nakubwiye ngo umubwire ngo mvirope yarimo amandazi, uriya muntu yenda kunguriza ayo mafaranga 5000 mwishakira umugore, akampa ibiro 5 by'ibishyimbo, akampa ibigori ibiro 15, uri kumva? Akampa n'indobo n'isafuriya. Izo ni inyungu zawe. Urangije uramombeje, utumye agiye nta n'igiciro amazi. Izo ni inyungu zawe, si izanjye. None ubwo Njye nari gukuramo iki? Ibyo yari kumbura bimwe. Eh, nari gukuramo Nyine iki? ibyo yari kumbura bimwe. Arambaza iki? Sobanura Urambaza iki? ibyo yari kumbura bimwe. Urambaza iki mu byo ngo? Mba rero twumve. Ni ibyo yari kumbura n'utabimwe. Icyo nzi cyo uwo mutwe ndawumva. Kandi nzi ko urabimba, urayamura. Ariko ubundi utageraho. Bajya bavuga ngo akagabo gahimba kandi kataraza. Turumvikana. Kata ko naje, urahimba iki kandi naje? None se urabona bantwara? Eh? Iryo buye se ryantwara? Njye sinagukubita ariko iri buye ryo ntiwarishobora. Oya, iryo buye ryantwara. Rishyire hariya hasi noneho ngwane naryo turebe icyo rirantwara. Kandi iri nta ryitwaje. Oya, rishyire hariya ngwane naryo turebe icyo rirantwara. Kuba nari nzi umva se. Muri iyi minsi nsigaye ndi umukirisitu, Bibiliya yanjye ndi kubona imirongo imwe nari narayibagiwe. Yesaya. Yesaya 2:2 kugera ku murongo wa 10 haranditse ngo umugabo ukubitwa n'umugore we aba ntabwo ari byo bari bari. Amamaza ari macari mubwira ate abinsobanuriye neza. Hato nangize ngo bayihinduye. Ari amacari. Komera sha, komera, komera, komera mwana wa mama. Ye, nagushakaga hari ibintu mbonye muri Bibiliya byasobanye, hari imirongo yimutse. Iyi mirongo imwe muri Zakayo yimukiye muri Zaburi. Vayo usanga hahandi impande y'inuza, hahandi hepfo tujya tugirira bya bintu. Noneho uze nkwereke ukuntu byagiye bigenda n'ukuntu byagiye bihindagurika. Ye, tebuka wikiguza n'iyawe iyanjye ndayifite. Nuko wowe kata inyuma handi kuri wese handi aho bagufatiye uri kurongorera wa muntu. Urasanga hafi aho ngaho. Ariko se niba mbigira ibanga ntabwo nigeze mvuga ko hari umuntu warongoye. Ariko se ko nyine umuntu nabibwiye abantu batatu gusa. Ubwo se urumva nzimura koko? Oya, ariko nta ni nkaho ndi umuntu ugira ibanga. Ahubwo abo mbibwira nibo bagenda babivuganaho, ubundi njye ngira ibanga da. Ye. Ntacyo vuba turabivugana ungezeho. Ndazimura abantu 5 gusa nabibwiye se n'ubwo kuvuga ngo narazimuye. Ndi hano sha, ndi hano. Ndi hano. Ntari nakubuze. Bari bambuze. Komera cyane. Yego. Uraho. Ntabwo twari duheruka. Ni. Amashyengo. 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 Amashyengo, amashyengo. Ibyo bintu niko babivuga. Amashyengo. Bavuga amashyo. Amashyo. Ubwo nari kukubwira amashongore. Yego di. Cyangwa ukomeze. Nyine. Hari ibintu nari ndimo kukubwira utari kumva neza. Wari uri kumbwira ngo bya bintu ngo ko warongoye wa muntu ngo narabivuze. Ntabyo navuze, ntabwo aribyo bivuze. Usibye abantu 3 nabibwiye bonyine. Wa mugabo wo kugira umunwa. Yewe, nari nzi yuko ari ibanga none n'urusora mu nduru. Nese abantu 3 bose nabibwiye. Abantu 3 ari wari wabigutumye. 3 gusa. None se ubwo ngubwo bambwiye ngo ngende nzane undi muntu ubizi. Uri kumva? Wazana nde? None se nyine nazana nde? Babo 3. Nyine, batari abantu. Umva impamvu nabibwiye abantu 3. Harimo iyo mugiye kuburana bakureze. Uri kumva? Bagutuma kuzana abagabo 3 bari bahari. Yewe. Niyo mpamvu nabibwiye abantu batatu gusa nkahita ndekera aho ngaho. Naho ubundi Numvise numvaga bavuga ngo hari abagabo bita babiri ku nzira na babiri hanze. None muye na reka nkubwire rero njye singira ntabwo nari njye ngo singira ibanga ariko njye ngira ibanga singira. Ahubwo ugira umuntu. Ujya da. Umunwa nawe urawufite ahubwo ikintu cya gihari fasha nkwereke. Nshakira muri Bibiliya aho muri hari ahantu handitse muri Zakayo. Ndebera soma. Haranditse ngo hahirwa abemera batabonye, kuko umunwa wabo uzajya uvuga ubusa nk'uyu mugabo turi kumwe. Uri impande yanjye ariko akaba ari guhisha ibintu byinshi. Soma hejuru aho ngaho. Zaburi uturuka ku murongo wa 437.1000. Haranditse ngo uzasangize bagenzi bawe mu gihe ufitemo, kuko kwagura inda wenyine atari ibintu byiza, ahubwo tugerageze gusangira. Iyi Bibiliya uri gusoma icuramye. Ubuse ibyo bintu byanditse muri Bibiliya? Cyane pe. Oya. Haranditse ngo niba umuntu atazi icyo ufite, hari icyo uzi. Hari icyo ufite. Numvaga ibiri guhumura. Ibiki? Nta kintu kiri guhumura hano. Uhumuriza ukatana hano hirya wumva. Hari ikintu ugomba kiri guhumura. Harimo iki? Nta n'umufuka ngira mu ikote dore ngaha do. Nta kintu kiri. Wa mugabo arayigize. Abaye iki? Ibi ni ibiki? Reka ndefashe. Iyi mvirope. Hari umuntu utwara amandazi wayisize mu rugo. Dore akira afata urebe. Wenda tumuhamagare tumubwire. Mubaze kamuhamagare. Amandazi yayisize mu rugo. Akamuhamagare ko njye wajyana kukubeshya. Uraririgishije. Ndakubwiye. Urariyongobeza. Ubu ukuntu byagenze. Yarahetse amandazi muri cya kibaketi. Ukumva? Byitura hasi ndamwegura aravuga ngo kubera ko impamvu byamuhiritse reka afate ipaki imwe ayisige mu rugo mubikire mvirope. Ariko amandazi yari yajyanye yasize mvirope kuko mvirope yatumaga nyine biremera. Bihurira n'ikote. Iki ni ikimoteri. N'ububiko bwa mvirope zirimo amavuta. Nyine njya kumwegura iri kote niryo nari nambaye. Aravuga ati rero shyira mu mufuka aho ngaho nzaza kurifata. Reka muhamagare mubwire wundi. Yitwa Filipo. Aro Silvesitiri. Ngo tuwasize mvirope y'amandazi mu rugora. Mubwiye. Yewe. Mubwiye ko nta mandazi wasize mvirope gusa. None se uyu mugabo ko mbona wagira ngo afite bya mvirope byinshi, wamusigiye mvirope kimwe n'amandazi yari arimo. Mubwire ko ari mvirope gusa nta mandazi yari arimo. Ariko ni wowe uri kumubaza cyangwa ni jye uri kumubaza? None se tubona byarangiye byahuye, icyo twashaka twakibonye, ahubwo dusanga ahandi tugira akantu tuvugana. Sawa sawa tebu. Uraba umubwije ukuri. Urukumva ndi kujya ariko nyine agatima mu rugo bari batetse ngashyira mu ikote ngo reka mbe ngira uko nabigenza. Ubwo rero nimuhura nyine musobanurire iby'amandazi nyine ukuntu byagenze. Sawa rero. Aha tujye kumureba. Ibi nibyo bavuga ngo rusahurira mu nzu. Ariko nawe ujye ureka guturira abantu. Niba umuntu akubwiye ngo ukuntu ibintu byagenze, mvirope ngiyi, amandazi amavuta yagiyeho, igare ryaramutuye njya kumwegura, amavuta yasigara aho ngaho. Nta kundi twabihakanye. None mandazi, agatsima, mvirope, ikote. Ahubwo se uri kureba ko imvura igiye kugwa hakurya. Dore Iriya mvura hariya niho inkuba yakubise. Uri kureba iriya nzu? Ariko hari ntashonje. Mugabo we, ndi kukurangira ngo nkubwire ngo inkuba yakubise hariya, noneho nyine uri kubona ko ari naho imvura iri guca. Nakubwira ko byagenze, uretse ko hari ikindi kibaye ntacyo. Dukomeze ibindi bintu. Nuko se gahunda wari umumagariye? Reka nkubwire rero, arakamenya nari navuga. Urabizi ko mfite umushinga wo gushaka umugore muri iyi minsi. Uri kumva? Nari nabanje gutereta uriya wo hakurya umwe ufite ikibuno kinini. Uramuzi? Hari munsi y'akayira. Hazamuka ku kayira kazamuka. Ndavuga ati: "Ese uriya muntu ndarakuriya, nimugeze mu rugo igitanda kizaza cyo kurya." Wa mukobwa wa kwanuza kuko utari akagabo kagufi. Aho ngaho imbere yo kwa Kamasi. Umukobwa ashobora kuba nka mwabibi. Naravuze ngo abwiye muterure nakitura hasi hasi, ubwo mbivuyemo mpita nimukira kubo hirya yaho. Hari ibintu bambwiye. Ibiki? Ngo abakobwa nka bariya ngiyo bazanye nguteranya amanuza abiri rwose. Rero imvura igiye kugwa, tujye kureba wa wundi Siliveri akubwira ukuntu byagenze n'ukuntu twari tugutereta wa muntu ubu n'ukuntu byagenze nyine, ibindi turabivugana by'imbere. Komera cyane. Amakuru yawe? Amahoro n'amakuru. Ko wari ukataje se? Ngomba mbona uyu mugabo uri kurya nk'indambi mbise, biba byagenze gute? Ese aho byakugendekeye gute? Mubaye iki? Kinyote. Mubaye iki? Bakubajije iki? Mubaye iki? Bakubajije iki nyine? Tugwari umbwiye ngo iki? Tugiye kureba uyu nguyu. None bihuriye no kuyongobeza ibyo yarashyize mu makoti umbwira ngo ni amavuta muri mvirope. Ariko turamubonye. Ngo nawe wamugurishije mvirope. Mvirope? Mvirope y'ibiki? Mubwire. Mvirope y'ibiki Kinyote? Nge uyu mugabo ntamubwiye ngo igare ryaragutuye harimo imigati na mvirope, usigira mvirope ngo nzikubikire. Hari ikindi namubwiye. Yaravuze hari igare ngira. None Maca, hari igare ngira. Hari igare ugira? Hari igare ugira? Ahubwo wowe urarigira. Ucuruza amandazi wowe? Buri gihe cyose muntumaho muri kumbwira iby'amafuti yanyu, amafuti. Nese nyine ucuruza amandazi? Amafuti. Ucuruza amandazi, ndakubaza, ucuruza amandazi? Wowe ndagakwita agafuti, wowe mafuti. Ndakubaza, ucuruza amandazi? Kubera iki? Ugira igare wowe? None kari kukwitsa. Unjyanye he? Urambaza. Unjyanye? Tugiye kunyereka uyu. Habaye iki? Kubera wamutabaye ngo akagusigira mvirope z'amandazi. Reka ntabwo ari nakubwira guramba. Ngaho ndeba niba kubwiye ngo ugiye kukunyereka. Ndeba. Uyu nguyu uriko anagira igare, uriko anagira igare. Ndi kubona ucura. Uriko anagira amandazi. Ndi kubona ucura. Reba na nyashi. Uriko anagira amandazi. Umuntu ufite nyashi zingana gutya. Reba. Nakabaho. Uyu nyashi yagira igare. Aho wenda hazi. Duhure. Abantu bonye. Mubwira ndebe. Ukuntu byagendera. Ukuntu byagendera. Uyu nguyu yari kuvuga ati ngiye mufite amandazi. Amandazi yehesha nayo. Mwese yaba avuye. Amandazi avuye. Ntwaro. None se ntiyavugisha ukuri ikiriyo ni iki? Ibisa n'ibindazi. Ngiyi ni imitsima y'iwabo da. Uyu ni umutsima wo mu rugo batetse wo bita rukacarara. Uri kumva? Ahubwo uyu nguyu aravuga ngo tuze tukurebe ngo usobanure ngo ukuntu byagenze. Byagenze gute? Ariko rero Kinyote ni umunyamakuru. Iyo runkacarara ni iki? Ni ibiki byongeye? Reka twumve rukacarara. Katuyumve. Reka nkumve. Katwumve rukacarara. Katwumve. Uri kumva? Katwumve rukacarara. Umva. Mugabo ni umunyendabi we. Uyu nguyu. Koko. Uyu ni Sagihobe. Ariko ibyo yavuze byari ukuri. Umugabo ndamubwira ati igare ntabwo aribyo navugaga. Ewe data we. Tutize ahubwo uyu nguyu yarambwiye ngo tuzane iwanyu ngo hari amafaranga. Komeza ibyo wari uri kuvuga. Warumubwiye se? Ubwo njye mba numva. Yarambwiye, uyu yarambwiye ngo tuzane iwanyu ngo hari amafaranga umufitiye. Yarondogoye. Mbese ngugire. Ayirihe? Yarondogoye. Yarambwiye ngo hari amafaranga umufitiye ngo tuzane iwanyu ngo mugire. Bagira iki? Macari. Ngo uyamuhe ngo ajye kungurira. Macari we, ndabona kariya ariye katamunye. Katumuye telefone ayishyira ku isoko bamukora agafungo ajye kugura ibindi arya ahaga. Turebe iki gihuru. Turebe ko niriza. Ubu murafatanyije. Arega ni kuri gute? Arega ni kuri. Ubu murafatanyije. Ubundi warega muri mu kiyobo cy'igisambo ngo cyabarega inyama ku mugozi. Mwari wabyumva. Buriya nabagiriye impuhwe kuko wenda nari mfite irindazi ryanjye ngira ngo ndiramire wenda ritangirika. Ariko ubu ndabwiza ukuri. Urabyemeye. Wowe nta deni nkurimo, nawe nta deni nkurimo. Noneho bari kurimo. Ntajyo mundimo, ariko nanjye ntajyo mbare. None wari umpamagariye iki? Ariko nari nkwamagara iki? Ahubwo mbaza ngo wowe wari unyitabiye iki? Ndoya ndakubaza. Wari unyitabiye iki? Reka mbabaze mwana. Ndakubaza. Reka mbabaze, sibyo? Hano ubundi ahantu duhuriye mwari muntumyeho ngo nza nifotoze. Ninde wari ugutumyeho? Ninde wari ugutumyeho? Buretse ninde wari ugutumyeho? Gira ngo ufotore. Hari utazi muri mwese? Gira ngo ufotore. Niba mushaka gufata agafoto mugafate nigende. Nagufotora da. Mugafate we. Nagafashe. Itonde ngufotore icyo ugende. Reka kunshabirira. Ndakwerekana Nyashi. Nyashi wanayebonye. Zamura izuru. Reba. Reba kamanzure. Manzure Nyashi. Manzure Nyashi. Zamura izuru tugufotora ugende. Reba. Zamura ugutwi. Reba. Ngaho ugende. Tumuka. Nimuzongeye kuntumiraho ubusa. Tute. Uri umusazi. None wowe warunjyanye he? None ndikumbaza iki? Warunjyanye he? Hari ikibazo afitanye nawe. Si wowe warunjyanye ngo tugiye kureba uriya mugabo se? Situmubonye se? None se bihuriye he na za mvirope yakubwiye? Mbere nkubwire rero. Kumva uburengeje ikinyoteri ntabwo nzi. Nari ndikukubwira ko mfite umushinga wo gushaka umugore. Wowe ikintu nakubwira ni kimwe. Ukumva? Nera inkunga, ukumva? Ngurize 150,000. Uzane ibiro 15 by'ibishyimbo. Nishakire umugore ibindi ndabikwishyura nawe warongoye. Hari ikindi? Gira vuba vuba. Akira senga biregukira. Senga pe. Umugore azaza ejo ibisi byakora gute? Wenda nagasenze mbwira Imana ati uzafasha muri uku kwezi kandi nzamushaka ejo. Twaravuganye kuri 15 n'ejo mu gitondo ndaba nashatse. Uri kumva? None se wa mugabo we nguriza kabagabo b'iki gihe numva mugiye kubaho nabi. Kubaho nabi se gute? Ubwo wapanze kuzana umushinga wo kuzana umugore ngo ngiye kapange bagenzi banjye bazi. None se bazanakugirira? Wanguriye. Nyine bazakugirira. None se ntuza ko yashatse ntabwo twamutwereye. Wowe wangurije nanjye nkishakira umugore. Batwerera umuntu hari icyo afite. Shyira ku meza. Icyo ufite se? Ariko nawe urateka ko ingufuri ndayifite izi si imfunguzo. Gusa nashaka umugore ntafite imfunguzo. Ugazahekenya imfunguzo. Ugazahekenya imfunguzo. None wowe nguriza nishakira umugore ibindi tubyige. Ariko kukuguriza ni kimwe. No kugutwerera ni ikindi. Nguriza ntuzantwere. Nese no nguriza 150,000 ukantwerera ibiro 15 by'ibishyimbo, ukantwerera ibiro 12 by'ibigori, ukantwerera n'igitoki. Hari icyo waba ubaye? Ariko ndikumva ibintu byose warabipanze kuri ngewe. Mbese wanguriye? Turandika. Twandika ibiki? Sindamuha ibyanjye. Uramubima ariko uramungujije nawe nzakwishyura. Uzanyishyura ryari nyine? Ntushaka kumenya. Kuri 15 kuri 15 kwandika. Itonde mubwire. Turi kuri zingahe? Ntago mbizi. Uyu turi tariki 23 z'ukwa 12 2025. Urayame. Nzakwishyura ku itariki 23 2045. Ingwate. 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 Ndandika ko uwo mugore abaye ingwate wowe nenda gushaka. Abaye sari ari kibi. Wajya twajya kumuswapira. Tugashakamo ubugito. Oya shani mukabeshyi. Ubwo nibidashaka rero kunwerera. Shawe kajya kwirebera undi. Urukumva umuntu nakajya kuvuga ngo mutugurize ngo utangiye kwigira akagarara wikarakata. Umva shaka nkubwire rero. Ngiye kugenda shaka undi muntu anguze. Ariko ningufatira mu bukwe bwanjye uzambona. Tumba. Ngenda kubaza urukumva. Uratinya ukaneza abantu koko pe. Urambaza iki? Uburenge cyakugukubita ikibuye cyo muri umutwe nkaho usatura. Ukunguka iki? Nkunguka iki? Nkahomba iki ahubwo? Umuntu araza ngo umucire urubanza kuko ibintu byagenze. Munyirana n'umuntu aho ukamunereza cyane. Si iyo ndambi yawe yase yakuruse. Ibyo nakubwiraga ntabwo wabyumva. Ni ndambi yawe yakuruse. Niba nakubwiye ngo umubwire ngo mvirope yarimo amandazi. Uriya muntu yenda kunguza amafaranga 5,000 mwishakira umugore. Akampa ibiro 5 by'ibishyimbo. Akampa ibigori ibiro 15. Urumva? Akampa n'indobo n'isafuriya. Izo ni inyungu zawe. Urangije uramombeje utumye agiye nta n'igicira amazi. Izo ni inyungu zawe si izanjye. None ubwo njye nari gukuramo iki? Ibyo yari kumura bimwe. Nari gukuramo. Nyine ibyo yari kumura bimwe. Arambaza iki? Sobanura. Urambaza iki? Ibyo yari kumura bimwe. Urambaza iki mu byo ngo? Mba rero twumve. Ibyo yari kumura n'utabimwe. Icyo nzi cyo uwo mutwe ndawumva. Kandi nzi ko urabimwe urayamura. Ariko ubundi utagiraho. Bajya bavuga ngo akagabo gahimba kandi kataraba. Turumvikana. Ko naje urahimba iki kandi naje? None se urabona abantu bari? Iryo buye se ryantwari. Njye sinagukubita ariko iri buye ryo ntiwarishobora. Oya iryo buye ryantwari. Rishyire hariya hasi noneho ngo naryo ryo rirantwara. Kandi iri ntaryitwaje. Ujya rishyira hariya ngwane naryo turebe riranwa. Kuba nari nzi neza, umva se, kuba nari nzi neza ko nagukubita nari mfite nari kurisigaye. None se wari mufana? Ariko nabimenye mukiri kare, ibuye ni mubyara wanjye, njyewe buriya ntabwo wamwita Aha. ngo mwemere. Cyangwa ukomeza ugenda uzabyara n'igihugu. None ubwo none Ibuye ni mubyara wawe? Birarangiye. Rwose. Birarangiye, ariko reka twumvikane. Uko ungana icyo ngicyo cy'utekereza gutya. Twumvikane nk'abantu b'abagabo, uri kumva? Uraza. Ndakubwiza ukuri yuko, uri kumva, njyewe utayamaye icyo nzi kiriwe ntabwo waricika. Waricikira hehe? Waricikira hehe? Kuri bujyana njye njyanye wankubita, ariko mfite iki kibuye kingana icyo ntiwankubita, uzabaza uwo nkubise nkande. Ubwo se ubwo ni ubwo? Aha, niba atari umugabo, iri buye ndigukubise nibwo wabimenye. Iri buye wagize ngo riroroheje. Reka turebe Oya, icyo wirifata. uko rya Oya, nimba hari icyo ryanwa. Ndabizi ko ntari mfite wankubita. Oya, kandi rero nimba hari icyo ryanwa. Ndifite ntiwankubita, wowe guma aho ngaho. Njye nshaka kumereza amafaranga yari kuma ukana n'inkunga ari kuzana akagira ngo None se ubundi nirukase wanwa? Ibuye se warisiga? Ibuye warisiga? Oya, nirukase wanwa. Nyine ibeshye, irukanka urebe, iruka urebe iri buye niba wumva warisiga, iruka urebe. Rero katwumvikane. Turi kumvikana. Twumvikane. Uri kumva urisongoye, iri ngiri ryagusima kujyana agashoka. Nyine katwumvikane. Wereza kuri telefone. Urashaka kugira ngo twumvikane cyangwa ntabyo ushaka? Turumvikana. Ubu njye ninjye uyoboye hano, kuko mfite ibuye nanakumena umutwe njyewe, uri kumva? Hera kuri iyo telefone. Ngo? Hera kuri iyo telefone umereze hano. Ngo ngwiki? Hera kuri iyo telefone umereze None hano. se n'inkweto zanjye ndaziguha? Inkweto ntazo, ariko telefone yihereho. Ndaguha n'ingofero. Ntabwo wampobye ngo nkuhorere. Mereza telefone hano, cyangwa ufite ibuye njyewe nta kintu waza umbwira da. Mereza telefone hano. None se ubundi uri gushaka amafaranga? Amatelefone n'amafaranga yabo. Kandi amafaranga yanjye yose ari kuri momo. Ninkuha telefone se uraba utajyanye n'amafaranga? Ushaka amafaranga ya Yemereza. telefone? Umbwira n'umubare w'ibanga ndayikuriraho. Mereza hano. Nese ko mba ari ibanga ryanjye kandi ukaba ushaka kumenesha ibanga? Ndakubwira ukiremo, zana mwana utunyenyeri, cyangwa nkukubite nkuhwane. Ntabyo ubunyenyeri wanjye. Wazanye. Kare kare kare, ntabyo ubunyenyeri. Kandi urareka. Ntabyo ubunyenyeri. Urengera, reka maze nkubwire, urengera utabona gutera imyitozo ngo ugire ngo ndoroheje. Ahubwo njye Ntabwo nakwitondera. wagombye Njye nakwitondera. None se nimba uje uzana iryo buye, ukumva nkatinya iryo buye nkakuba, wowe uri kumva wubaha? Baramubwira. Ntabwo uri uwo kubaha. Iri buye uzi impamvu ryaka? Ahubwo njyewe nubashye ibuye. Reka njyewe nubashye ibuye, uri kumva? Comeka telefone wubashye ibuye rero. Noneho rero, uri kumva, ahubwo telefone nayiha ibuye kubera ko niyo nubashye ibuye. Yeee, umva nkubwire rero, ngira ibuye n'igihe wagizaniye, uri kumva? Mereza telefone hano, umbwire n'umubare w'ibanga niba ari kanyoni. Kurizana ni kimwe, no kuryubaha ni ikindi. Ikintu nkubwiye ni kimwe. Sinubashye warizanye. Ikintu Ahubwo nkubwiye ni njye kimwe, nubaha uri kumva? Ntabwo wampomba inshuro ebyiri ngo nkwemerere. Zana telefone hano, ukanda utunyenyeri, numara gukanda utunyenyeri nigendere. Ibuye ndetse n'indagarase nigendere. Njyewe numva uri kusakuza, njyewe uri kusakuza. Kora icyo ushaka. Ubwo ngume n'umutwe. Oya, kora icyo ushaka. Uhisemo gupfa. Utagikoresheje ibuye. Uhisemo gupfa. Ariko reka mugire inama n'ubundi wowe, reka nkubwire n'ubundi, amafaranga uyamaye ejo wazakorera nde? Ahubwo ngukubita ibuye n'ubundi birangire, wazanye amafaranga nyikureho. None se ahubwo nyakwimye, ahubwo nanjye nkakorera nkayongera. Urayakorera ute naguhuhuye? Ariko wari wahamagaraho umuntu wapfuye ngo umubaze ukuntu byapfuye byagenze? Zana nimero, zana telefone nguhe nimero z'umuntu wapfuye, nkubwire muvugane. Reka maze nitaba uyu muntu. Zana. Hano. Ii, Kuri kugenda. Ndaje. Kuri kugenda. Ndaje ndebe umuturage.